Twongeye kubaha ikaze kuri channel yacu The Vibe Triple Rwanda, dukomeza kubibutsa gukanda subscribe. Mwaba mufite n'igitekerezo cyangwa inyunganizi, mukabishyira muri commentaire hasi. Uyu munsi tugiye kubagezaho inkuru yacu y'uruhererekane yitwa Iyo Menya Ukuri. Ntimucikwe. Nikora yahamagaye Sonia kuri telefone maze aramubaza ati: Ese kuki utambwiye ko muri weekend muzaza kudusura? Sonia yaratunguye cyane, arangije aramubwira ati: mama wabona yaribagiwe kubimbwira, ariko ndaza kumubaza uko gahunda bimeze. Sonia yahise ajya kuri shop ya mama wiwe, asanga mama we na Cynthia baricaye, basa nkaho bari kwitegura ibintu, bafite amabanga ari hagati yabo babiri. Sonia yaje yishimye cyane, arangije nk'uko bisanzwe aza ahobera mama we. Mama we yaramusunitse n'umujinya mwinshi, arangije aramubwira ati: Wa gakobwa we wiza kunyishingarazaho, jya ujya gukina na bene wanyu. Sonia byaramubabaje cyane, arikanga, agira ngo mama we asa nk'uri gukina filime, maze araseka yegera mama wiwe. Mama, uzi ko nsekeje, ntabwo nzi ko nawe uzi gukina. Cynthia nayo yaramurebye arimyoza, arangije aravuga ati: mama nk'ubu ngubu ari kuza kuduhagiraho yariye ibiki? Sonia byaramubabaje cyane, arangije koko abona ko mama we na mukuru we bari seriye. Muri ako kanya hahise haza umukarani wabatwazaga, arangije ababaza nimba ari bujye gupakurura ibintu byari bije mu modoka. Arangije mama wabo yahise ategeka ko ari Sonia wajya kubipakurura. Sonia yabanje kwanga, agira ngo mama we ari kwikinira, nyamara koko yasanze mama we ari seriye, ajya kubipakurura. Sonia batangiye kumufata nabi cyane, bikamutera urujijo, bikamutungura nawe ubwe. Yatangiye gukomeza kubyibazaho, dore wa munsi nyamukuru wo kujya gusura kwa Nikora ubu urageze. Nikora na papa we na mama we bari biteguye abashyitsi. Muri ako kanya buri minota mike cyangwa umuryango wa ba Cynthia uhagere, papa Nikora ku kazi baba baramuhamagaye, bamubwira ko hari umuterankunga wa kampani yiwe uhageze. Papa Nikora yahise yitunganya vuba vuba, abwira mama Nikora ati: Gahunda irahindutse, ngize gahunda yihutirwa ku kazi, abashyitsi mubansuhurize, kandi nuriya mwana w'umukobwa mumushimire cyane. Hoya mutware wanjye, uretse bagiye kuhagera. Uzi ko ari umukobwa umusore wacu yakunze? Tuzabonana ubutaha, gahunda ngiyemo zirihutirwa cyane. Bye. Papa Nikora yahise ajya ku kazi, maze abisikana n'imodoka yo kwa Cynthia yinjiye mu gipangu. Nuko Cynthia na mama we bakinjira, Nikora yaratunguye cyane, atungurwa no kutabona Sonia. Nikora yahise abaza mama Cynthia yihuse ati: Sorry, ese Sonia ari he ko mutazanye? Mama Cynthia nawe yahise amusubiza: Yewe, yagize izindi gahunda, ntawamenya gahunda ze. Nikora yarababaye cyane, arangije akimara kubasuhuza ahita asohoka arigendera. Yahamagaye Sonia, telefone yanga kuyifata. Mama Cynthia na Cynthia bo bari bicaye muri salo. Mama Nikora nawe yarababajije: Ese Sonia ari hehe ko nawe twari tumushaka cyane? Mama Cynthia yabaye nk'uwiruhutsa, maze arababwira ati: Yewe, ntawamenya ibyo uriya mukobwa, gusa inkuru tubafite ni mbi cyane. Uriya mukobwa ni indaya, yaratunaniye, ni ikirara kibi cyane. N'ubu ngubu sinzi iyo yagiye. Uzi ko uriya mukobwa yaba yararoze umusore wawe? Mama Nikora bamuhaye amafoto. Sonia yari ari kumwe na papa Nikora. Wa munsi papa Nikora yari yarwaye, Sonia amwinjiza mu modoka, hari ababashije gufotora ya mafoto. Ya mafoto yafotowe na ba basore Cynthia yari yabahaye mission. Nuko mama Nikora yarababaye cyane, yumva biramutangaje, yibutse uburyo umugabo wiwe yumvishe ko abashyitsi bagiye kuhagera akahita agira gahunda yihutirwa, ahita akeka ko ashobora kuba nawe abizi ko ari umuryango wa Sonia ihabara ryiwe. Mama Nikora yahise aba umwanzi wa Sonia cyane, yahise amwanga bitavugwa, maze mama Cynthia atangira kumuhumuriza, amubwira ko we n'umukobwa wiwe biteguye kuzabimufashamo. Aho Nikora yari ari muri uwo mwanya, yahise ajya muri library gusoma ibitabo, kuko igihe kinini iyo yabaga ababaye yigiraga muri library. Akigerayo yatunguwe no kuhasanga Sonia, nawe niho yari ari yababaye cyane bitewe n'uko yari amaze iminsi abona umuryango we witwara bitandukanye. Sonia yatangiye gutekereza uburyo we nta foto yo mu bwana afite, akabona ko amafoto menshi ari aya Cynthia, atangira kwibaza nimba koko ari we mama umubyara cyangwa baramutoraguye, biramucanga. Nikora yaje aho Sonia yari ari, abona ko umukobwa ari mu bitekerezo kure. Yatangiye kumuganiriza maze atangira kumusaba ko baza gusangira. Bagiye ahantu baricara baraganira, maze Nikora abwira Sonia ko yamukunze. Sonia nawe byaramurenze, atangira kurira amarira y'ibyishimo, yibagirwa akababaro yari yatewe n'umuryango we, maze we na Nikora batangira kuririmba, mbese barishima cyane. Gusa ntago Sonia yahise asubiriza aho ngaho Nikora, ariko na Nikora nk'umuntu mukuru yarabibonaga ko na Sonia urukundo rurimo. Nyuma y'iminsi mike, Cynthia yahise ajya kureba papa Nikora ku kazi kiwe. Papa Nikora nawe wa munsi yatunguwe no gutaha asanga umugore we yarakaye cyane. Yasanze mama Nikora atavuga, gusa papa Nikora ntiyabitindaho. Uwo munsi Cynthia yaje kumureba ku kazi, yaramubajije ati: Muraho neza papa Nikora, nitwa Cynthia, nari mbazaniye ubutumwa bw'ingenzi. Hari umukobwa ushaka gusenya umuryango wanyu. Ese aya mafoto wabuze igihe yayafatiye? Reka ndebe. Ndabona ntabyibuka neza, gusa aya mafoto arantunguye cyane. Uwo mukobwa arashaka gukoresha aya mafoto aguteranya n'umuryango wawe. Ni inshuti yanjye, nayamwibye kugira ngo atabigeraho, ariko ngo afite ubundi buryo bwo kwikundisha ku muhungu wawe. Reka ntibyashoboka. Papa Nikora yaratashye. Ageze mu rugo ashatse gusobanura umugore we ngo amwereke na ya mafoto, amubwire ko ibyo bintu atabizi ndetse amubwire uko byagenze. Madamu wiwe ahita amucecekesha. Ibintu utakoze tukirwa tubikoze dushaje. Naho ubutaha. Ikindi munsi neza ko kiruta ikindi ho, icyo nifuza mu buzima nzakigeraho. Hari impamvu zituma nacika intege nyiriho, nataye byinshi nyuma yanjye amahirwe ni muru. Aya majoro menshi cyane ndirimba, imyaka ijyana ibyayo nawe ufasha nusura intimba. Icyama bose ukaba njye bakumva ibyo njye momba, mu rugendo nkiri muto wenda nari kubona impamba. My where is the answer to my dreams? I'm fighting the wall of my success. Nobody can stay young. Sinitaye ku bandi, tupike inzira yanjye ubu ni trimpo, bamwe inzozi zanjye ubu ni trimpo. Ibyamamare nkibonamo njyewe trimpo, kubaka izina ni umushinga ntabwo aba ari simple. When I talk